noneho arangije mbona aho isakuramo isume yambara ubusa ndavuga mu izina rya Yesu mpita mfuka mu maso kuko n'ubwa mbere nyine nari mbonye umuntu w'umusore wambaye ubusa arangije amfukura mu maso ku ngufu nyine turi kurwana ndavuga ati ibintu ushaka ntago byabaho kuva nabaho ngiye nabwiye mama wanjye ko nzashyingirwa nkamuzanira umukwe nkakora ubukwe bwiza nkamuhesha ishema arangije arambwira ngo none se ngo waje ahangaha ngo ibyo ngibyo wabitekereje ubwo nyine araza atangira kunshiraho imyenda nyine ashaka kunkuramo ikariso ariko ubwo ngubwo nyine yarazaga kandyamaho agashaka uko bakora imibonano ntago yigeze afata igitsina cye ngo akinshiremo uko niko kuri noneho nyine abonye byanze ahita ko avuga ati wakigoryo nsokera mu nzu yankubise mbana n'uwo mukobwa ukwezi kwa mbere amezi ane ageze arambwira ngo we ngo ntutwite ntuvuga ati warasaze ngenda twita ntarasambanye bati byari bikomeye kubura umwana w'imyaka 14 kumbwira ngo nsunike umwana ntabyo narinzi yari umwana mwiza cyane naramubonye umubabaro wose naciyemo mpita nkwibagirwa ikintu cyaje kumbabaza cyane mu buzima n'ubu ntajya nibagirwa nyine nuko umunsi natekereje kubyuka ntaha nagiye nafuza utwenda mu gitondo noneho nyine ngo njye gukingiza umwana ndangije njya ku mugezi ngeze ku mugezi umumama twari tubana mu gipangu nyine wanyangaga cyane arangije arambwira ngo ariko ngo wamugore uri ikigoryi ngo wasize umwana mu nzu uza kuvoma nkikingura mufasheho mfashe gutya nari namukunze cyane nari namukunze nabaye nk'umusazi numva isi yose ari nje yiyoboye ariko nyine ninjiye mu nzu Yes, kubarimo gukurikirana Big Town TV mwonje mwiriwe amakuru yanyu ndakeka ko mumeze neza cyane mukamurimo gukurikirana Big Town TV buri munsi buri gihe buri kanya and even right now tukaba turi kumwe n'umumama wacu hano uyu mumama yaciye mu bintu byinshi cyane akaba ashaka kudusangiza uyu munsi ariko mbere ya byose reka ngusabe gukanda subscribe urimo gukurikirana Big Town TV kugira ngo tube turi kumwe maze uze kumenya what is going on. Umumama yabyaye bwa mbere afite imyaka 14 nimba ntibeshye ibindi araza kubitubwira neza. Nyuma y'ahangaho yahuye n'ibintu byinshi biteye ubwoba cyane. Ibi byose ni kuri Big Town TV. Reka tumuhe ikaze anadusuhuze anatwibwire maze tukomeze. Murakoze cyane ndabasuhuje mwese muri kunyumva amahoro y'Imana bane namwe amazina ni Mukundi ukuri Kevin ndi umumama ndubatse. Okay. Nishimiye kubana no kuri Big Town TV. Murakoze cyane. Yes, benshi bajya bibaza ko umuntu ese birashoboka kubyara afite imyaka 14 kuko kenshi ni imyaka y'umuntu kiri mutoya cyane ese birashoboka byanyabyo? Birashoboka cyane ntabwo aba ari ubuzima bworoshye ariko nyine iyo ubuzima bwisanzemo ugomba kububamo nyine uko bumeze kose gusa abantu bibaza ko bidashoboka birashoboka kuko byambayeho. Nimba wabyaye mu myaka 14 baguteye inda ufite imyaka 13? Yego ni 13 ariko nenda kugira 14 kuko nabyaye ntaruzuza 15. Okay. Nari mfite 14 ariko ndi gusatira kugira 15. Hari umuntu abyara neza nk'ibisanzwe cyangwa biba bigoye? Nabyaye neza ariko byari bigoranye cyane kuko nabyaye bamaze kunshira ku iseta bagiye kunkorera cesarienne hanyuma haje umudokiteri nyine aravuga ngo arabona umwana yaje bahindura dossier nyine mbona mbyaye neza ariko byari bikomeye cyane byari urugamba rutoroshye. Benshi barashaka kumenya ese byatewe gute ikindi nuko wafashwe ku ngufu bagutera inda ariko mutigeze muryamana? Yego cyane. Byarabaye gufatwa ku ngufu guterindwa kandi mutigeze muryamana? Kuntu byagenze dutangire story yose noneho. Murakoze cyane. Yeah. Kuntu rero byagenze naje i Kigali ndi umwana mutoya naje muri 2 mpageze urumva nari mpamaze umwaka ariko utaruzura nabaga kwa mdogo wanje
nyuma nyine abakobwa baza kunshuka, narigaga mu Gasyata ku Kiliziya. Nyuma yaho nibwo abakobwa baje kumbwira ati wowe uri kwa nyoko wanyu, ariko nuko ukiri mushya nuhaguma azagukura mu ishuri ube mu buzima bubi. Nyine baranshuka ndabumvira. Nyuma yo kubumvira nibwo nagiye mu kazi ko mu rugo, banteye inda mba Kabeza Samuduha. Mpageze nyine ndakora, umusore aza kunkunda. Nari mfite igikuriro, ntabwo nagaragaraga nk'umwana, nari mfite imyaka mikeya ariko mfite igikuriro, nari narakuze mvumbutse cyane. Rero nyuma nibwo umusore yankunze, arambwira ngo yankunze. Ndamubwira ndacyari umwana, arambwira ati kuba umwana ni mu mutwe. Arambwira ngo agiye kungurira imyaka aho nabaga nyine nakoraga. Uwo mama ndabimubwira, arambwira ati njye mfite umuntu muri famiye ukora mu bintu by'irangamuntu. Rero nimba wumva uri tayari nagufasha uwo muntu wawe akakujyanayo bakaguha irangamuntu. Mu by'ukuri byarabaye, ariko bimaze kuba mbibwiye muri famiye, musaza wanjye aravuga ati mu izina rya Yesu, umwana w'imyaka 10 warasaze. Icyo gihe imbere yuko mubana bagusabaga indangamuntu? Yarambwiraga ngo ashaka ko nyine anshakira irangamuntu akangurira imyaka, yamara kuyingurira ngo tukabana. So irangamuntu yari isobanuye iki kubera ko nta myaka nari mfite. Okay. Yumvaga ko ndi mutoya nyine ashaka kungira umugore bakamufunga. Aravuga ati rero reka nkugurire imyaka. Urumva nyine nari narakure mu buzima bubi mu bana 12. Urumva hari ubuzima ukuriramo, kavuga ati uko byasa kose mbaye nshatse nubwo ndi umwana ariko ubuzima bwanjye bwahinduka, kuko yari umusore w'umukire ufite amafaranga. Numva nyine ari ibintu bitabaho ko yankunze, gusa nyine mfite igikuriro. Okay, indangamuntu irashakwa? Indangamuntu yarashatswe, ariko itari yasohoka. Mbiganirije famiye n'umumama twabanaga ari we mabuja wanjye. Arambwira ati rero uracyari umwana, ibintu ushaka kwijyanamo ntabwo ubizi. Nubwo ubona uri mukuru ukabona nyine amabuna riri amabera ashinze ukumva ko uri mukuru, ariko ubuzima bw'urugo n'urugendo rurerure. Arabimbwira numva ngize ubwoba. Mbiganirije famiye baravuga ati ibyo bintu ntago bibaho. Noneho umusore niko kumuhamagara, ndamubwira ati rero ntago byakunda, byanze. Ariko nari naramaze kwifotoza irangamuntu, nyine naragiye kwifotoreza Igicumbi Byumba. So umusore we yagusabaga ko mubana? We yashakaga ko tubana. Nawe ukumva ko ubyemeye? Nanjye nkumva nyine nabyemera, ariko nabiterwaga n'ubuzima. Okay. Kubera ko nyine narabibonaga, kuko twamenyanye aho nasengeraga kuri ADPR Kabeza. Asenga anjyana niwe ndahamenya, arambaza se uri isugi? Nambwira ati ndi isugi. Ngo ntago bishoboka, ngo nagukunze, ngo nubwo uri umwana wari kuragaragara nk'umuntu mukuru. Ibintu nk'ibyo nyine nrangije twajya tuva gusenga nkanyuriwe, nkabona nta kinantwaye, nta n'ikintu nari nzi cy'imibonano. Akambwira ati njye ndishimye cyane kuba uri umwana ungana gutya, uri isugi. Ngwino tujyane unywe icyayi mu rugo ugende. Nari nyuziwe nk'inshuro 2, nta kinantwara, nta nibyo nari nzi pe. Ibintu by'abagabo n'abagore nta na kimwe nari nzi. Ubwo rero maze kumva ko ibintu bikomeye muhakaniye, ansaba kugiwe. Nambwira ati ngwino tubiganireho mbere yo gufata umwanzuro. Hari mu gitondo rero nibwo nazindukaga, ntanabwiye uwo mumama yari ahari ari muri weekend atakoze. Sorry gato itukomereza ngaho. Mu gihe cya process yo gushaka indangamuntu kugira ngo mubane, icyo gihe nawe wari uri tayari, ntabwo ugeze gutereta akagusaba ko muryamana, cyangwa muri icyo gihe nyine kugira ngo imbere yuko ujye gushaka indangamuntu? Yego, we ntabwo yigeze. We akimbona akambwira ko ankunze, yarambajije ngo ndi isugi, ndamubwira ati yego. Arangije arambwira ngo ndagusezeranya ko ngiye kuzagushaka nkakugira umugore, ariko ntago nzigera ntwara ubusugi bwawe tutarabana. Ati ndishimye cyane kuba uri isugi. Ati niyo mpamvu rero ngiye kuzagukunda nkagushakira imyaka, nta muntu ugomba kukuntwara. Bigenda gutya, ariko
byatewe ntago yigeze ansaba ngo turyamane muri icyo gihe nyine ari kuntereta we yashimishwaga n'ukumva ko ndi isugi akumva ko nyine wenda abonye umwana wenda w'isugi ariko nyine ntago ariko nabibonaga urumva yari ari kunshuka kuko ikimbwira ko yari ari kunshuka n'icyabingaragarije nuko namuhakaniye akansaba kujya iwe namara kugerayo nkabimubwira ati rero byanze noneho twari turi muri salo arambwira ngo ajya mu cyumba nyine yinjira mu cyumba cye noneho arampamagara arambwira ati se waje hano nkakubwira arambwira ati hoya kuva navuka ntabwo ndinjira mu cyumba cy'umusore arambwira ati ngwino ko ubizi ko uje hano kabiri uba ari ubwa gatatu ugeze aho ikintu nigeze ngutwara sinagusezeranije ko ntacyo nzagutwara nanjye ndabitekereza numva nta n'ubwoba mfite ndagenda njya mu cyumba cye nyine ubwo yarambwira ati ngwino tubiganireho ahangaha ko hari mu gitondo kare mu masambiri 3:00 ngiye gusenga nibwo namunyuze ambwira ati unyura aha tuhite tujyana gusenga tubanze tunabivugane kuko yanyerekaga ko ari umwana mwiza cyane mbona yaranandutaga cyane yari afite imyaka 27 hafi n'8 noneho nyine ndagenda ngeze mu cyumba cye ahita yarakenyeye isume yaje kunkingura akenyeye isume ahita nyine afunga ndambwira se kufunze ngo wigira ikibazo ngo icara ku gitanda ndicara maze kwicara noneho arangije mbona aho isakuramo isume yambara ubusa ndavuga mu izina rya Yesu mpita mfuka mu maso kuko n'ubwa mbere nyine nari mbonye umuntu w'umusore wambaye ubusa ndikanga cyane napfutse mu maso nkimubona nahise mfuka mu maso sinongeye kuhapfukura nyine arambwira ati subaye iki ndabizi ko wambwiye kuri isugi ariko ndashaka ko ntabwo wancika gutya ndashaka kuguhita nkugira umugore aka kanya ndambwira ati ntabwo ibyo bintu byakunda arangije arambwira ati hoya birakunda ndabyanga arangije nyine urumva yari yamaze kwambura ubusa ariko ngewe ubwo navugaga ibyo byose nipfutse mu maso arangije ampfukura mu maso ku ngufu nyine turi kurwana ndamubwira ati ibintu ushaka ntabwo byabaho kuva nabaho ngiye nabwiye mama wanjye ko nzashyingirwa nkamuzanira umukwe nkakora ubukwe bwiza nkamuhesha ishema arangije arambwira ngo none se ngo waje ahangaha ngo ibyo ngibyo wabitekereje ndamubwira se ko wambwiye ko uri umwana mwiza nkanabibona ko atari ubwa mbere njaha nuko icyo ushaka kumpemukira arangije arambwira ati rero n'ubundi ntabwo nkigukunze n'ubundi wabyanze ko tubana arambwira ati se ubundi wowe wabonaga twabana umwana ungana nawe ati nari ndi kugira ngo ngushuke rero ndashaka kumpa ku bintu ndamubwira ati ibyo bintu ntabyo nzi ubwo nari natangiye kurira tayari n'amarira menshi ndamubwira ati ibyo bintu ntabwo mbizi ntabwo nabikora nyine arangije ahita ko nari nambaye akajipo n'agapira n'agasharupa nitwikiriye ahita akankuraho aba anjugunye ku buriri bwiwe nyine ntangira kuvuza inda ahita afata radiyo aracuranga yabaga mu gipangu cyiwe wenyine yari umusore mukuru ufite n'amafaranga noneho rero arangije amaze kunjugunya ku buriri bwiwe ntangira kuvuza induru aracuranga amariramo volume arangije arambwira ati rero nushake wemere ku neza nta hantu uri buncikire nanjye ndamubwira ati aho kugira mbyemere nishaka mpfira ahangaha sinzongere kubaho ubwo nyine araza atangira kunshiraho imyenda nyine ashaka kunkuramo ikariso noneho nanjye nyine mbumba amaguru mukubita imigeri ashaka nyine kunjya hejuru musunikira nk'iriya kugeza ubwo nyine n'umwenda w'imbere yarawufasha arawuca agapira nari nambaye karashanyagurika sigara nyine nambaye mfite amabere yo nyine kuko nari ntarambara isutiye noneho nyine ubwoba buranyica ndarira cyane ndamubwira ati ibintu ushaka kunkorera ubwo naratakaga cyane ariko yari yacuranze hanyuma rero nyuma yo gutaka cyane yabonye twararwanye ibyunzwe birandenga yashaka kunyinjira mu maguru nkamusunikira nk'iriya turarwana abonye nyine ndi kuvuza induru cyane ahari yagize ubwoba ndi no gusenga Imana nyibwira ati ariko mana koko ibi ngibi bigiye kumbaho uzi n'ukuntu nasengaga nyine narasengaga cyane nkunda gusenga mu kazi ko mu rugo njya mu masengesho niyiriza ubusa ntangira gutabaza Imana nyine ariko ubwo ngubwo nyine yarazaga kandyamaho agashaka uko bakora imibonano ntabwo yigeze afata igitsina cye ngo akinshiremo uko niko kuri ahubwo yandyamagaho
nyine igitsina cye kikanjyaho nkamusunikira nk'iriya atarabikora. Abonye byanze arantuka nyine arankubita cyane, nahavuye ntabasha kugenda nkubitishi nkomeza nyine ndabyanga. Nari umwana w'umukobwa ariko mfite imbaraga. Urumva warakuriye mu cyaro waratayije waruriye ibiti, ntago nari kuba ntafite imbaraga. Noneho nyine abonye byanze ahita ko avuga ati wakigoryo nsokera mu nzu, yankubise narize nyine mva amaso yatukuye. Ahita ko afungura mfata ka gasharupa agapira kari kashwanyaguritse, nese mfata ka gapira ndakihorera nyine mfata agasharupa nari mfite ndakitwikira, manuka niruka nsubira mu rugo. Nago yari kure yaho nabaga. Nkinjira mu gipangu mama tubana arambaza ati Kevin byagenze ute? Ndamubwira ngo ntacyo, ariko nk'umuntu mukuru yari yamaze kubibona. Mubwiye ngo ntacyo, arandeka njya mu buriri ndarira. Ariko nyine njye nataje ndi gushima Imana ngo Imana ishimwe ko atamfashe. Noneho rero nyuma yo kugera mu rugo mama yarabibonye agira n'ubwoba. Arambwira ati Kevin twabanye twari tumaranye umwaka ugiye gushira, none ndabona ukuntu usigaye witwara atari byo, shaka ukuntu ugenda utaha ujye mu rugo. Ndavuga gusubira Icyangugu ndabyanga. Namubwira ati mbabarira. Arambwira ati hoya genda, kuko yakundaga kujya mu bihugu byo hanze nyine. Arambwira ati ngiye kugenda kandi nabonye undi muntu uzaza gusigara mu rugo. Ndangije njya ku kabotike kari kari aho ngaho Samuduha, hari umukobwa wahacuruzaga, ndabimubwira. Arambwira ati we genda uzane imyenda ngo ucumbikire ngo ushakire akandi kazi. Ndangije ndagenda njya kuwo mukobwa ncumbikira. Mama we impamvu yo kwirukanye nuko wagarutse imyenda yacitse. Nyine yagize ubwoba, ari yarambwiye ati ntago nari nkuziho imico mibi. Ati none wabaye iki? Nyine ubundi yahise ambaza ngo Kevin bagusambanyije? Ndabwira ati hoya. Ariko arabibona nyine ko mfite igihunga, mfite ubwoba n'imyenda ukuntu nambaye. Ariko arituriza. Nyuma haciye nk'iminsi nk'ine nibwo yambwiye ngo arabona narahindutse, ngo arumva afite ubwoba bwo kujya nsigira abana no kunsiga mu rugo. Nyine ngo arabona nahindutse. Niko nyine kumbwira yampaye amafaranga banahagera. Ntago yajyaga ampa amafaranga, yamereye rimwe mpita ngenda njya kuri uwo mukobwa. Mpamara nk'iminsi nk'ine ambonera akazi mu mujyi njyayo. Mpageze ntangira kujya numva nyine isereri, ntangira kujya nciragura. Nahise mpamagara mukuru wanjye nkurikira, ndamubwira se ko ndi guciragura nkaruka byagenze ute? Arambaza se uracyaba kwa mama Aniera? Ndamubwira ati hoya narahavuye. Ahita ambwira ngo bibaho ye ngo umuntu ngo kwahindura ikirere ngo akamererwa nabi. Ndamubwira none se ko ndi kuruka nta mihango mbona? Ngo nyine ngo ibyo bintu bibaho ngo umuntu arirenza. Ahita ambaza ngo none se ngo hari ubwo ngo urasambana kuva aho wavuka? Nyine niko twabivugaga twebwe gusambana. Ndamubwira ati hoya. Ndavuga mu izina rya Yesu ibyo bintu ntago nabikora. Ahita ambwira ngo rero tuza ngo ni ukwirenza bibaho nyine. Ndatuza. Aho hantu namaze ukwezi kumwe, amezi 2 atarashira, mera nabi cyane. Mpamagara umusore mama wiwe na mama wanjye baravukana, yitwa Ngendahimana. Ndamubwira ati rero ndumva ameze nabi kandi niwe muntu mfite hano i Kigali, wanshakiye akazi ahantu hataba abana, nyine ahantu hataba akazi kenshi ko meze nabi. Yanshakiye akazi ahantu kwa Minisitiri Kicukiro. Ndagenda njyayo. Mpageze urumva mpageze nyine nari maze kugira ukwezi n'igice hafi 2. Mpageze mbana n'uwo mukobwa ukwezi kwa mbere, amezi 4 ageze arambwira ngo we ngo ntutwite. Ndamubwira ati warasaze, ngenda twita ntarasambanye. Arambwira ati uzi ko uri umusaza ahubwo ari wowe. Ahita ambwira reka nze mbikwereka. Ajya muri farumasi. Nyine nagiye ubwo impamvu ndi kuvuga farumasi nuko nyize ubwo ntabyo nari nzi, nta na kimwe nari nzi. Urumva amezi 4 ntazi ko ntwite. Amezi 4 yashize nduka ntarya neza, ariko nkavuga ngo ni malaria. Nabibwira abakuru banjye nabo yari abantu bitonda nyine batazi ibintu nk'ibyo. Kambwira ati ubwo ni uburwayi uzajye kwivuza. Uwo mukobwa rero nasanze aho twari tugiye gukorana niwe twatindanye. Amezi 4 ageze arambwira ati wa mwana uratwite. Ubwo baburanyica mbwa ntago bibaho.
mbere yo kujya muri farumasi kugura teste nabanje kumubwira, yarambaje nta musore n'umwe uranagukoraho, mubwira ibyo bintu byambayeho ukuntu umusore yashatse kumfata ariko ntiyamfata. Araseka cyane ambwira turi umupfapfa kweri. Arangije nyine aribwo ampima, nsaba inkara arampima ambwira tuzi ko utwite. Amezi anamaze gushumva nayo maze kuhaba nk'ukwezi n'igice, amezi 2 amaze gushira mbaho ngaho umumama waho arambwira ngo ariko Kevin ko mbona utwite. Ndambwira ati oyanjye nago ntwite. Urumva yari yamaze kumvumbura, ariko nawe akimvumbura yahise apanga uburyo anyirukana mpamaze amezi 2 n'igice. Bamembaga ibihumbi 25. Yahise amemba 50. Iminsi yarengaga harayihora ambwira ati genda nago nagukoresha utwite. Kandi nayo ishinzwe guteka nyine ambwira ati rero nago washobora ibi bintu utwite. Ndambwira ati wambabariye. Arangije nyine arabyanga aranyirukana. Akimara kunyirukana rero nahise njya gushaka inzu yo kubamo. Urumva nari ndi Kicukiro, mbaza uwo mukobwa ahantu habe nyine ahantu hari karitsiye iciriritse nabonamo inzu mbamo. Ngati gutya ameze nta muntu wakongera kumpa akazi. Arandangira nyine njya aho bita muri Niboyi kwa Didi munsi ya Rufa Palace. Mpageze njya gushaka inzu nijyana nyine ngenda mba naracanganyukiwe, nsigaye ngenda ndira mu nzira. Nangije nyine ndagenda nshaka inzu y'ibihumbi. Reka turahita dukomereza ngaho ugiye gushaka inzu. Yego. Nari mfite akabazo gatoya. Mu gihe ashaka kugufata ku ngufu ntago yigeze yinjiza igitsina cye mu cyanjye? Oya ntago byigeze bibaho. Ntago yigeze abikora, uko niko kuri. Twararwanye yashaka cyankoragaho nkacyumva nkamusunika nkiriye, ariko ntago yigeze akinjiza muri njyewe. Okay. So kugira ngo utwite kandi uri na vierge byari bigoye cyane. Icyo gihe vierge wari uki ifite cyane, kuko naririnze mbyara nkiri vierge nyine. Urumva naratwise, ubuzima naringiyemo ntago ari uko ntabonye abantu baza ngo banshuke bambwira ati nk'abagabo b'abapfapfa tugahura ntwite, bakambwira ati kuri kurira ati ngwino tugende tuguha amafaranga nkabyanga. Ariko mu by'ukuri narinze mbyara ntazi nyine ntari nakora imibonano. Yani muri make wabyaye ukiri vierge? Yego. Kandi mu kugerageza kugufata ngufu ntago yigeze yinjiza igitsina cye, usibye ko yarangirije. Nta nubwo nari nzi kurangiza ari ibiki, ariko ubwo nyine yandangirijeho muri uko kurwana sinabimenya. Yego. Hari umudokita sinzi nimba namubona adusobanura iby'abahanga. Tunakomeza ikiganiro cyacu nta kibazo. Usibye ko nigeze kubyumva, hari umuntu yigeze gusaninda ayikuye muri swimming pool bari koga. Yego. Umuntu yarangije muri swimming pool arasama. Yes. So reka turebe nimba yadufashe gatoya mu gihe turimo gukomeza n'ikiganiro. Yego mubaze. Nje byambayeho gutyo bitigeze biba. Numva maze gukura nibwo nabisobanukiwe, ariko nsanga koko bitarabaye nkuko bikorwa. Numva ko ntigeze mbikora nkuko abandi babikora. Reka twumve mu doctor nimba yafata telefoni adusangize ku bumenyi, kuko ni ibintu biteye ubwoba mu by'ukuri ku bantu barimo gukurikirana Big Town TV. Imagine bashatse kumufata ku ngufu, nago byese bikunda byanyabyo, ariko icyabaye nuko ngo umusore yarangirije hejuru. Inyuma y'iminsi ingahe umuntu aratwite cyane. Kandi muri icyo gihe ikintu gitangaje noneho cyane, ari vierge. Dr. ashobora kuba ari mu bitaro ari kuvura abantu, ariko turaza kuvugana nta kibazo. Ahangaho ntabwo urabyara, ntabwo urakera kwa muganga nyine bagusuzume? Aho ngaho nari ntarajya kwa muganga. Mu gihe ugiye gushaka iyo gete gukodesha ntabwo wari wajya kwa muganga? Nari ntarajyayo. Yes. Ndaza kukubaza akabazo tugeze kwa muganga. Komereza hahandi twitwa
ubwo nyine nahise njya gushaka geto ndayibona y'ibihumbi 10 ndayishyura amezi 2. urumva 50 bya kera ntago ari nk'iby'ubu. naguzemo matera icyo gihe 9,000 Nyabugogo, ngura n'utundi dukoresho nk'udushuka, ariko mu by'ukuri ntago nigeze ngura isahani, sinigeze ngura isafuriya, naragiye nishyura inzu n'iyo matera nyibamo gutyo. nasigaranye ibiceri nk'ibiceri bingahe, nibwo natangiye kubaho ntunzwe na supadipe n'ibishimbo bya mitiyu ku babizi, bino bishimbo bateka ku muhanda nyine ukagenda ukabigura bitetse. nahise ntangira kwiga ubwenge bw'amafaranga mfite, vuga se amafaranga mfite 500 nayakoresha iki? se ngenda ngura umunyu, ngura supadipe kera yaguraga ibiceri 50. ndangije njya muri iyo nzu ntungwa n'ubwo buzima bwo kunywa supadipe, nkagura ibishimbo by'ijana nkabiryaho saa sita. n'igihe nabiryaga ibishimbo by'ijana iminsi 2, nkafata akajerekani kane k'amaritirane nkashyiramo supadipe, nkajya ndya ibyo bishimbo nkanywesha. hatarimo kawunga, hatarimo agaceri, ibirayi, nta kintu na kimwe nakoresha nigeze mfata cyo kurya, usibye nyine iyo nagiraga nkagenda nko mu nzira nkahura n'umukozi wo mu rugo, n'igihe nahuraga n'umuntu w'umupapa ko nabaga mfite inda yari yaramaze gukura nyine, igera nk'iriya namubwira ati wamba bari ukamfasha ukangurira ibyo kurya. hari abagiye babingurira benshi cyane, Imana ibaha umugisha, ariko bakabyishura bakigendera n'ubundi simbirye. igifu cyanjye cyari cyaramaze kumenyera supadipe n'ibishimbo. ibyo kurya bangurira nk'umuceri ntwite, bangurira nk'umuceri kuwurya bikananira, namira nyine nkumva ndi kubabara. mbese nyine nari ndi mu buzima bugoye cyane. noneho rero urumva nyuma yo gushaka uko narya ngenda nsabiriza iruhande hirya no hino, abaturanyi baje kubigiraho ikibazo, bajya kundega mu mudugudu. nyirinzi aravuga ati ni gute, abwira umuyobozi ni gute umuntu aza nkamucumbikira akamara amezi 2 ataracana, mbona nta hantu ajya. tuno muntu yaje kwiyahura mu nzu yanjye, muyobozi mumfashe amvire mu nzu. icyo gihe ntabwo watekaga? ntabwo natekaga. nta n'imbabura wari ufite? nta mbabura, nta safuriya, nta kintu nari mfite. gahunda yari ibishyimbo na supadipe. hariya kwa Didi Baranza, abamama baho, abapapa Liliane. njyewe nanagenda nkabazana kuko hari abo tukivugana banzi muri ubwo buzima. ntabwo natekaga. abaturanyi na nyirinzu bagira ikibazo? bagize ikibazo, barandega. umuyobozi w'umudugudu araza arambwira ati wa mwana we, ubu buzima urimo nta babyeyi ugira? njye nihakanye ababyeyi mbafite. njye mbwira umuyobozi w'umudugudu avuga ati njye ndi imfubyi, umugabo waguteye inda se? ntabwo abe n'ahangaha nenda aragenda. bakansaba nimero ye, nkabaha nimero ya musaza wanjye nari mfite ariko itabaho, bakayicishamo ikanga gucamo. ati iyo niyo nimero y'umusore wanteye inda. ariko hagati aho ngaho nkimara gusama nabibwiye uwo musore, arantuka cyane, arambwira ati uri umusazi, we naragusabye uranyima, urangije ujya kubitanga ahandi, none uri kunsaraho. yahise amboroka mubura gutyo, njyaho yabaga nsanga ntawe uhari. ubwo buzima bwose nabubayemo ntaza aho aba, ntanavugana nawe. nirirwa ndiramvuga ati nzabyara umwana, nzamubwira ko sari he. ariko nyine nkavuga nti abantu bakangira inama ati wakuyemo iyo nda. abakobwa nyine muri karitsiye nabagamo habaga indaya nyinshi cyane, bakambwira ati uno mwana ni ikigoryi, bakambwira ati tuzagende nzakwishurira, ureke kubaho gutya. nkabyanga, avuga ati njye nzabyara. ubwo rero muri ubwo buzima wari wambajije kujya kwa muganga, indi maze kugira amezi 6 hafi 7, nibwo nyine abantu bambwiraga se ugira mituweli? nta mituweli ngira. nibwo natangiye kujya nyine kwa muganga, njya mu mudugudu mbasaba ngo bamfashe nyine bampe icyiciro cyanjye. barambwira ati taha ujye iwanyu, ndabyanga. nkahora kwa umudugudu arambi waranyandikira, arambwira ati genda ku kagari. ngeze ku kagari nyine baramfasha, bampa icyangombwa kigaragaza ko nibana ndi ingaragu nyine njyenyine, ndakijyana njya gushaka mituweli. ngeze kuri mituweli nabyo biranga, nabyo byabaga ari ibibazo birebire. ariko naje guhura n'umugira neza aho hari Imana imuha umugisha,
umuntu wakoraga muri mituweli arambwira kuko ibintu nasabaga nyine byari ibintu bidashoboka we nari mfite mituweli yarangije kera cyane nyine no mu rugo hari banza batari baheruka kunangira mituweli arangije aramfasha abona ukuntu nje nagendaga ndira mu nzira ntabwo nigeze nkwita uwo mwana ntabwo nabashaga kubaho ntari kurira niyo nabaga ndi kurira ngo ijwi risohoka ariko warabibonaga ko amarira ari gushoka kubera agahinda ariko natekereza kujya mu cyaro nkavuga ati ntabwo najya mu cyaro ko papa wanjye yahoraga ambwira ati mwana wanjye uri umukobwa mwiza azampa ifirizone 10 niko papa yahoraga ambwira yakundaga kunyita nyine ngo maso ngati maso wanjye bazampa firizone 10 ndavuga nti gute ndajya mu cyaro papa noneho n'ukuntu yirirwa avuga akavuga ati akabwira mama ati umukobwa wanjye nagira icyaba wanze kumukura i Kigali ni wowe nzabibaza ibyo bintu bintera ubwoba bituma nkuraho telefone ubwo buzima bwose nabubayemo nta muvandimwe wanjye n'umwe tuvugana navuganye nabo umwana wanjye yaramaze gupfa ariko nabwo si babimenye. Sorry, ukigera kwa muganga mu gihe cy'amezi 7 utwite mu mezi 7 muganga kwa muganga nibihe bipimo bagufashe? Nyine babanje kuntonganya ko natinze ariko nyine ugeze kwa muganga bakubaza igihe wasamiye nababwiye ko ntacyo nzi barangije nyine bansaba ibizamini by'amaraso ngo barebe ko nta bwandu ufite ubundi ndabitanga bamfata n'ibindi bizamini bafatira umubyeyi nyine utwite ndabitanga ubundi nyine barambwira ngo umwana wanjye ngo ntabwo akina neza mu nda bambwira ngo ibyo ngomba kujya ndya ngo no kwirinda gutekereza cyane ibintu nk'ibyo nyine ariko ntabwo byari bukunde. Okay. Kwa muganga bese basobanurira ko watwitse ukiri vierge bagufashe ku ngufu barambajije nyine ngo mfite umugabo ndababwira ngo yego ntago nigeze mbibabwira ibyo bintu ntago nababwira ati ngende vierge hoya barambwira ati se ufite umugabo nababwira ati ntago tubana ariko yanteye inda abahese babwira ati ari mu kazi kugira ngo bamfashe nyine ndangije nyine wibaza ko nagiye no kwa muganga nkabacika ntabishuye ko nta mituweli nari ntarabona mituweli naragiye nyine nagendaga ndira ahantu hose ndababwira nyine mituweli nayitanze ndagenda ninjira ibipapuro abandi bajyana ndagenda ntekera umuganga umutwe nababwira ati ibipapuro byanjye nari nicaye ngiye mu bwiherero ndabibura ndi kurira amarira menshi nyine aransuzuma arangije ampa agapapuro nyine arambwira ati genda ujye kwishyura ibi n'ibi nagendaga mu bitaro sintanga irangamuntu kugira ngo nyine ncike ndabacika nyine sinishyura. Icyo gihe cyose utwite urimo no guhangayika nta muntu uri kugufasha ibishimbo na super deep life imeze nabi muri ghetto ntabwo wigeze ufata umwanzuro wo kuvuga ngo reka njye kurega kanje mu buyobozi bumfashe kuko umuntu yanteye inda nta nubwo akeneye kumfasha n'ibiki byose ntabwo wese ujye mu buyobozi? Bagti ntabwo nari kujya kurega umuntu udahari nta muntu nari uwo musore nari naramubuze nimero ye nari nyifite ariko idacamo ntabwo nigeze ntekereza kujya kurega umuntu udahari ntabwo nabitekereje kuko numvaga nta muntu hari nyine ndagenda ngo ndege nibambaza se urarega nde ntange nde nintanga nimero ntabwo yabagaho nimero yiwe banza yarahise ayikuraho kuko narinze nanajya kubyara nimero yiwe itari yacamo. Sawa reka dukomereze rero none kwa muganga baragupima bafite ibipimo byose bahita bakubwira ngo niki bese bakubwira? Kwa muganga nyine bo bambwiye ko umwana wanjye atameze neza bambwira ko ngomba kwiyitaho ndabihorera nyine sinari kujya kubabwira ngo ntabyo ngira binyitaho sinari kubabwira ko nihakanya ababyeyi mbafite icyo nakoze nyine nashatse uburyo cy'intoroka ibitaro nashatse uburyo cy'intoroka ibitaro ndagenda ariko nsubira gushaka mituweli. Waratorotse? Naratorotse. Utishyuye? Nishyuye ntago nta n'igiceri nari mfite bagiti nagendaga nta n'igiceri cy'icumi nta n'igiceri nagiraga nta mafaranga nagiraga nayo 500 wumva naguraga ibyo bishimbo nkuko twari guhura nkakubwira ati wambabariye kubera amarira wenda ukagira hari nabo nabibwiraga bakambwira ati bakansunika nk'iriya tori umutekamutwe taba tubuzi b'i Kigali turabazi ariko mu by'ukuri
Yeah. Ntabwo Kwa muganga bariyo abasekirite ku mageti na hehe hose wabacitse gute? nyine ngewe kubera ko nagendaga n'ubundi nabaga nambaye akajipo n'umupira nta gitenge nagiraga ko nabaga ninjiye mu bitaro bansabye irangamuntu nabwo nacungaga abantu kumwe baba bari kwinjira nkinjira kugira batayinsaba nkasigarira aho ngaho noneho kubera ko nabaga ninjiye nyine kuri tekinike navuga ko nyine nari narize kuba kabobo n'ubundi nasohokaga kuri tekinike nyine nareba nk'umuntu uvuye uri gusohoka kwa kundi abantu baba baje kwa muganga nkahita mubwira ati mbabarira uvuge ko turi kumwe nibaguhagarika ugiye gufata irangamuntu yawe uvuge ko turi kumwe n'umuntu nishingikirije gutyo w'umusore ndangije nyine baramuhagarika ubwo ati no muntu turi kumwe turasohoka gutyo mbona mpavuye gutyo njya gushaka nyine mituweli nawe kwibona byari ikibazo ariko umugiraneza yaramfashije arangije arayinkorera nta n'igiceri muhaye akajya ambwira nyine tuzaze akampa isaha nyine wenda ari bubonekere bwo kumfasha hari ukuntu biba bisaba ko ugomba gukora ikintu abandi batakireba uwo muntu yaramfashije cyane ariko ahantu ari Imana ijya imuha umugisha naranamubuze pe njya numva wamunyereka yaramfashije cyane kuko nyuma yo kumpa mituweli yigeze no kuza aho ngaho nabaga nyine duhurira muri karitsiye anzanira amafaranga 5,000 ibyo 5,000 yampaye nakubeshye narinze njya kubyara ariyo mafaranga nkirya Imana imuha umugisha cyane mu by'ukuri naciye mu buzima bugoranye yes reka dusimbuke wabciye mu bintu byinshi cyane none tugere kuri time yo kubyara icyo gihe byari bimeze gute? ubwo nyine igihe cyageze cyo kubyara urumva mu baturanyi bose bavuga ati wowe genda nta muntu mvugisha abantu bose bumvaga ko nyine ntari umuntu wo kuvugishwa bitewe n'uko abantu bose n'abateye ubwoba ariko noneho igihe cyo kubyara cyarageze naje kubona mituweli ndagenda kwa muganga barankurikirana njya kubyara ngeze kuri centre de santé yahari i Remera bahita banyohereza Kibagabaga kuko nari muto nyine baravuga ati genda ujye Kibagabaga umwana wawe ntabwo ari gutera neza nahise ngenda njya Kibagabaga mu marira menshi nta gikoresho na kimwe nta muntu turi kumwe njye narifashe nyine ndagenda uko nagendaga bagiti nta mwenda nari mfite utwenda nari mfite twari utwo mu bukobwa utakambara utwite ubwo ako kajipo nambaraga n'agapira nibyo binini nari mfite nyine akajipo nkakambarira munsi y'amabere nkarenzaho agapira ngeze kwa muganga abaganga nyine nabwo ati nje kuri randevu bari bampaye nyine transfer banshira nyine aho bererera nyine nta bise nari mfite nta gise na kimwe ntabwo nari nzi uko bimera barangije birabacanga bavuga se uyu mwana turamukorera iki barambwira ati rero tugiye kugutera tobari barambaza n'ubwa mbere ugiye kubyara ndababwira ati yego barangije bantera tobari ituma nyine inzana ibise kuko nta gise na kimwe nari mfite bamaze kuntera tobari mana yanjye byarandiye ndavuze induru kwa muganga nkajya mpamagara mama wanjye adahari agahinda karanyica kenshi cyane ndavuga ati mana koko ubu buzima kubera iki wemeye ko bumbaho kubera ko nyine nakuze nkunda gusenga mama wanjye arasenga kwa muganga narababaye cyane bagiti narababaye cyane kwa muganga ndarira abaganga ubwabo bagira impuhwe bahakaza ari nk'abaganga 6 bakambwira ati wa mwana we ihangana uraza kubyara bakambaza uri kumwe nande ntabwa ntawe ngati nta muntu turi kumwe ndi njyenyine ihangana noneho rero nyine bamaze kubona ko ndi njyenyine banyitaho pe Imana izabampera umugisha banyitayeho cyane barambwira ati hangana uri bubyare mama umunsi wose ntarabyara ndi kuribwa cyane nekeza ko mfite mama ariko adahari nawe ndi bubwire nta muntu ndi bubwire ati mfatira hano bari abaganga gusa nyine nta n'umuntu waguherekeje nta muntu wigeze umperekeza umumama umwe witwa mama Lisa twari duturanye yari umukene cyane ariko nari nabimubwiye ambwira ati nta mugabo yagiraga yari afite abana 2 ambwira ati twana twanjye ni duto ariko basi genda ndakugeraho nimugoroba Imana ifashe nsange wabyaye nuko rero nyine
byageze nimugoroba azanzaniye igikoma ariko ntarabyara asanga ndi kurira cyane navugije induru Kibagabaga yose abantu barahurura abadogiteri baraza babonye bikomeye bafata umwanzuro wo kumbaga bangejeje ku iseta bamaze ku nyine urumva nago bambazaga ibikoresho ugiye kubagwa bagusaba ibikoresho nababwiye ati mu mbage cyangwa byihorere nta gikoresho mfite nyine bambwiye njye kwishura ibikoresho nta muntu twazanye ndi njyenyine nta muntu turi kumwe ibyo mushaka nyine ari byo munkorera nkajya mbabwira ati mwene mumfashe ibi bintu biri kundya bihagarare ndababwira ati njye nzabagurira inka tuzajyana iwacu mu cyaro mbahereza isambu iwacu yose ndi kubabara cyane mbasezeranye ibintu byinshi cyane ntafite ntaranabona ariko banyitayeho Imana ibaha umugisha ubwo nyine byarangiye banjyanye ku iseta bangejeje ku iseta bagiye kunkorera cesarienne nyine haza umudogiteri anzamura amaguru nyine ngo arebe ko meze abona ngo umwana yaje ahita avuga ati mube muretse kumushyiraho icyuma Imana ishimwe icyo gihe yahabaye ndangije nyine ntibanshyiraho icyuma mpita ko mbyara nyine baramfasha bagiti byari bikomeye kubura umwana w'imyaka 14 kumbwira ngo nsunike umwana ntabyo narinzi ubundi wenda nubwo umwana wanjye yapfuye ariko nyine namubyaye mu bikomeye byari kuba byiza abaye akiriho mbaye nyimufite ihangane ubwo nyine namushyinguye mu Busanza ariko wamubyaye akiri muzima yari akiri muzima ari mwiza cyane abaganga banyitayeho baramukunze cyane baravuga ati no mwana nagatangaza yari umwana mwiza cyane naramubonye umubabaro wose naciyemo mpita nkwibagirwa navuga ati ntacyo nubwo narushye ariko mbonye umwana nyimara kumubona nibwo nahise ngira igitekerezo cyo kuvuga ati nzahita ntangi iwacu wenda kujyana umwana si kimwe no kujyana inda ubwo nyine sumbaze ngo bakuye ibigoma he numbaze ngo bankuriye imyenda y'umwana he ubwo nyine bagiye basaba ahantu ababyeyi babyaye ati hari umuntu ufite ukeneye ubufasha ariko nayo narasizeho agatelefoni nyine njya kubyara nafashe kagasimu-kadi nakuyemo n'agafoni ndabiteranya ndabijyana kugira ngo mvugane n'uwo mama w'umuturanyi ubwo rero nibwo bahamagaye uwo musore nakubwiye mama wiwe ubwo ni musaza wanjye wo kwa mama wacu baramuhamagaye babona nyine twari twavuganye ko sinamubwira ko nwite sinamubwira ko ambaza ngo ko nakubuze urumva ngishiraho telefoni ambaza ngo ko nakubuze nabwo ati ndamahoro ariko ngiye kubyara telefoni umuntu wayigumanye umuganga yahise amuhamagara nubwo ati ko mbona uyu muntu ari we mwavuganye bwa nyuma kandi akaba yabyaye kandi sinifuzaga ko hari umuntu ubimenye yahise aza kundeba nkumva yari umukene twakuriye muri famille ikennye bagiti twakuze mu buzima bubi cyane buteye agahinda ariko ndashima Imana akomeza gutyo uyu munsi nibwo yazaga arambwira ati Kevin watwise ryari ko nari narakubuze ndamubwira ati nyine naratwise narashatse mfite umugabo kugira ngo agende mfite umugabo nyine abona mfite utwenda twiza abantu bampaye ndi kurya arishima arabyemera ko mfite umugabo ahita agenda bwakeye nyine umumama witwa mama Lisa aza kunsura anzanira igikoma aza no kuncyura nakubeshye sinigeze nishyura kwa muganga abo baganga sinzi uko babigenje Imana izabampera umugisha niho bukeye twaratashye tumaze gutaha uwo mumama yaje kumfata tugeze mu modoka ndakubwiza ukuri nta biceri Kibagabaga wari gutega ugera hariya Kimironko tukamanuka n'amaguru tukajya kwa Didi ubwo rero twageze mu modoka barambwira ngo nishyure ntangira nyine kubabwira ati nta mafaranga mfite barambwira ati reka turebe umwana nyine konvayeri avuga ati ufite n'umwana mwiza agenda aratureka turagenda ngeze muri quartier pe abantu nyine
baranyangaga mu gipangu, ariko hari benshi bishimye banzanira ibyo kurya, bateka amasombe, Imana izabaho umugisha, baranzanira barambwira ati Imana ishimwe ko wabyaye. Nyine mbona urukundo bagenda kubwira kwa mudugudu, bateranya amafaranga, banyitaho. Nyine nari narababwiye ko nta babyeyi ngira kandi mbafite. Bamaze kunyitaho, ikintu cyaje kumbabaza cyane mu buzima n'ubu ntajya nibagirwa nyine, nuko umunsi natekereje kubyuka ntaha, hari nk'uyu munsi ndavuga ati reka njye gukingiza umwana, urukingo rwa mbere bakingiza umwana, nindangiza ejo mu gitondo nzahita kuko nari namaze guhamagara mama, fone nari nayisubijeho, bose abantu bari kumbwira ko wari warabuze, nkajya mbabwira ati ndahari, nkabeshya mama nari narabonye akazi, ndamubwira ati rero nabonye akazi baranyambura, nyohereza 6,000, nyine ndashaka kuza mu rugo, ariko sinamubwira ko nabyaye. Uwo munsi rero mama yari yayanyereje, nishimye cyane, mvuga ati Mana ngiye kujya kuba mu cyaro, n'umwana wanjye yari umuhungu, nta zina kwa muganga bambaje izina, avuga ati sindarimenya, narinze apfa pe, kuko nitwa Kevin, cyakoze nzi ko nzamwita Kevin. Ubwo rero uwo munsi nibwo nagiye nafuze utwenda mu gitondo, noneho nyine ngo njye gukingiza umwana, ndangije njya ku mugezi. Ngeze ku mugezi, umumama twari tubana mu gipangu nyine wanyangaga cyane, ansangayo ndi kumwe n'uwo mumama witwa Mama Lisa wandwanyeho, arangije arambwira ngo ariko ngo wamugore uri ikigoryi, ngo wasize umwana mu nzu uza kuvoma. Ndangije numva mbitekerejeho, Mama Lisa ahita ambwira ngo we uzi ko ari ibyo, ngiruka ngo ujye kureba umwana. Mpita mfata, navomeraga muri bene bino bicupa nyine baguriramo ubuto bwa ruwiri, n'akabido nagiraga, nari mfite ibicupa natoraguye mu gishanga, ibyo byari amajerekani yanjye, nari nabitwaye ari 2 nyine ngo mvomeremo amazi. Ndangije nyine mpita ndagenda njya kureba umwana, nari negetseho urugi, nkikingura mufasheho, mfashe gutya, nari namukunze cyane, nari namukunze, nabaye nk'umusazi, numva isi yose ari njye yiyoboye. Ariko nyine ninjiye mu nzu nsanga yapfuye, nsanga yazanye urufuzi, nyine mukozeho guca, mpita nsohoka niruka mvuze induru, ndavuga Mama Lisa we ngwino urebe. Hageze ambwira tuzi ko uri umusazi, umwana byarangiye, ndasara, baramfata baranzirika, arambwira ati umwana yapfuye. So sorry, hangane kandi. Ndangije nyine itabahamagara polisi, nari nabaye nk'umusazi. Umupapa twari duturanye witwa Papa Liliane yahise ahamagara polisi, arabwira ati hano hari ikibazo, polisi ihitiza, bavuga ukuntu byagenze. Nyine ndabwira ati no mu mama yanyiciye umwana, narabimushinzaga pe, ati yanyiciye umwana, kuko yambwiye ngo nk'umwana wawe usanze yapfuye, kuko mpageze nsanga yapfuye. Barabaza se hari umuntu wigeze ubyumva? Uwo mama aravuga ati nabyumvishije. Noneho nyine bahita bamufata, nanjye baramfata, n'umurambo barawufata, batujyana i Kanombe ku kigo cya gisirikare. Tugezeyo nyine baravuga ngo ntago polisi ikorana n'igisirikare, ngo tujye Kacyiru. Ubwo nyine byari byamaze kuba nijoro, tugenda tujya Kacyiru kuri polisi, umwana bamushyira muri morgue. Barangije nyine bafata mama bajya kumufunga, ngenda ataha, barambwira mu gitondo ngaruke. Najyaga mva hariya Nyakabanda nyine nkajya Kacyiru n'amaguru. Nahuye n'uburibwe cyane, iminsi 7 umwana amaze gupfa, amabere yarajagera, bari baranyongereye hasi, haracitse, nagendaga ameze nk'umuntu bari kujya bafata icyuma bagakata, nkuko bajya bagufata bakagukata uri kumva. Sorry. Niko nari meze.
umumama duturanye yari yarampaye igitenge nkagikenyera amashereka akagenda ashoka nkagenda ndira inzira yose. So sorry mama, ihangane. ariko nubwo mbabara ariko Imana ishimwe ko akanya ndi muzima. ubwo rero nyine byabaye urugamba nkajya mpora njya kwitaba kuri polisi. uwo mumama nyine baje gufata umwana bamukorera autopsy basanga koko yaranizwe. Yego bakoze autopsy basanga bamukoreye autopsy basanga yaramunize. Yo ano nyine baramufunga bamukatiye imyaka 5 icyo gihe. baramufunga ariko ntago babivuga ni ukubera ko umupolisi wamukoreye autopsy ibaze ko bamufashe umwana bamusatuye gutya n'imbere n'inyuma nk'uko wafata ironje ukayicamo kabiri. barangije barambwira ngo ninze mwambike nyine tujye kumushingura. umupolisi nyine wabikoze niwe wabonye agahinda afite arambwira ati nta muntu ujya uvuga ikintu cyishe umwana ariko reka nyikubwire basi utuze. niko kubimbwira nyine ariko ntabwo ngo biba byemewe. njye nabonye bamukatira nyine ngenda bimenya ariko abantu yari yambujije kubivuga ngo byamukora sinzavuge ko yabimbwiye. nuko nyine bamaze kumukatira umwana turamushingura kugira ngo tumushingure. noneho basabye amafaranga barambwiye nyine urumva gukora autopsy urabizi ni ukwishyura. yamaze igihe muri morgue ni ukwishyura. ambwiye ati rero hamagara famiye yawe. ati njye nta muryango ngira mera mu mudugudu ntabwo namaze nk'amezi 2 ntarakira. ubundi umumama iyo yabyaye neza bakamwongera ni igihe gitoya nyine agakira agasubirana. ariko kuko nahise mbigenderaho hari haratangiye kuma hahise hacika. natangiriye mu mudugudu nsaba kubona serekeye njya mu kagari njya mu murenge ndangije ngenda saba ubufasha bwo kugira ngo nshingure umwana wanjye. saba ubufasha bwo kugira ngo nishyure autopsy. umva ibintu byose nyine yari amafaranga menshi. ibaze ko nagiye mu mudugudu banyandikira igipapuro njya mu kagari njya mu murenge mu karere ka Kicukiro. ubugiyeho wasanga amadosiye yanjye ko nafashijwe. byarangiye ku karere umuyobozi w'akarere nagendaga ndira niwe wamfashije asinyira ko bagomba kuntangira amafaranga yose bakangurira n'isanduku y'umwana ubundi nkajya kumushingura. rero nyine byarangiye tujye kumushingura mu Busanza kwirimbi byahari i Kanombe. baranyishyurira ibintu byose byagarukiye nyine mu karere mbona birarangiye. ariko nyuma yaho nyine nakomeje kumera nabi cyane nari narabaye nk'umusazi kuko numvaga gushingura umwana wanjye kuba na nyirinzu yari yaramaze kunyirukana. yari nyine kwirirwa niruka yahise afata ibintu byanjye arabisora binaga hanze. abashaka nyine bafata ubwo bumatera nta n'akantu nari nsigaranye. nagendaga gutyo naza mu baturanyi kwa papa Liliane umupapa wamfashije Imana imuhe umugisha nkagenda nkarariwe. mva amabere yarabyimbye ntari muto cyane. So sorry mama, ihangane. So sorry. Reka story tuyirangirize hano turazakomeza part 2 ubutaha kuko ubuzima buracyakomeza. Haciyemo n'ibintu byinshi nyuma yangaho. Uyu munsi nifuzaga kumenya ukuntu wafashwe ku ngufu ku muntu utigeze ugusambanya ariko ugatwara inda. Iyo nda nayo wayitwaye ukiri vierge cyane. Ibyo nashaka kubimenya maze turaza gushaka n'abahanga badusobanurire inyuma y'ibyo byose n'umwana waje kubyara ahura n'ibyo byago. Ni ibintu biteye ubwoba mu by'ukuri ku barimo kurikirana Big Town TV. Ibi nibyo nashakaga for the part 1 ariko hari indi part 2 turaza gukora anytime.
ibi ngibi nimba wabyumvishe urimo kurikirana Big Town TV wumvishe gute kuko kuri njyewe byandenze ni story ibabaje cyane reka ngerageze uyu muganga gatoya nimba yatuvugisha cyangwa yaduha appointment mu bisobanuro by'ibi ngibi and then tuze gukomeza n'ibindi ariko kuri story ya mama wacu hano iyi part 1 ndakeka ko byaba bimeze safi sana Dr. Vipi yeah muganga we nago yabashije kuganira ubu ngubu afite abarwayi benshi yadusabye ko araza kudusobanurira iyo scenario ariko yavuze ngo birashoboka cyane yeah so njyewe icyo ngusaba no kwihangana urakoze muri ibyo byose byaciyeho no kwihangana ubuzima buracyakomeza kandi Imana iracyari kumwe nawe nukuri ndayishima igejeje gusa nyine nagahinda nago wabyibagirwa n'ubu ngubu nyine hari igihe njyayo kubera ko nyine umva ni kera nkabura naho namushyinguye kubera abantu babaye benshi ariko nkajyayo nyine nkarira nkataha ariko njya ntekereza ko yari umugambi w'Imana wenda hari impamvu nabiciyemo nzi ko bajya bavuga ngo ntawe uhozwa amarira atarize nzi ko hari igihe nzishima kurenza ubu kubera ubuzima naciyemo nizeye Imana kandi ndanayishima cyane ko nari gupfa cyangwa se mbese kubaho kugutwita guhera ku mezi ane utarya utanywa utabayeho neza n'umwana akaba muzima byari igitangaza nyine nuko byarangiye Imana imwisubije ariko ndashima Imana ko nkiri muzima bagiti n'ukuri n'iby'agaciro kuko birashoboka ko ku myaka mike nari mfite nari no kubipfiramo bikarangira mpfuye ariko hari impamvu Imana yandinze nkaba ndi kubivuga wenda birashoboka ko hari umuntu waba nawe uri guca mu buzima bw'uburibwe bukomeye cyane akavuga ati birarangiye ariko nyine nago ku bana b'abantu bijya birangira ariko ku Mana nago bijya birangira n'Imana ikigufiteho umugambi n'ahantu ushobora kujya uko byagenda kose amen yes murakoze cyane aba Big Towners mama wacu nawe urakoze cyane Mike na behind the camera urakoze cyane iyi ngiyi ni Big Town TV part 2 muyitegereje kuko ubuzima nabwo bwese burangirira ngaho hari ibindi byinshi cyane muraza kubyumva uko byaje gukomeza inyuma y'umwana wa mbere yamubyaye ariko ntabwo yageze agira amahirwe yo gukomeza kubaho kuri iyi si tubayeho so all in all this is Big Town TV yo wahuye n'ibibazo no kwihangana no gusaba Imana ikadufasha ubuzima bugakomeza kugenda neza asante sana until next time ciao ciao